Umurenge ntago ndi buhaze. Warabihimbye se ntiwambwiye turasiziranira hehe? Bambwire Sabrina. Umwanya nataye narawutaye, ndicuza igihe nabanye nawe, ndicuza umwanya naguhaye, ndicuza kuba warangize ikigoryi ukageraho umunsi nk'uyu wari ugiye gusinyira imitungo yanjye yose. Ndicuza guhura nawe, n'Imana izambabarira. Iki ni icyaha nakoze, kuba narakundanye nkanasangira n'umuntu nkawe w'ibiyobyabwenge, w'indaya. Oya, ibyo bintu ninde bikubwiye? Umva umbwire. Ni ukuri ko ni ukuduteranya. Umva umbwire, ibi ntabwo ari bya bindi abantu bateranya abandi ngo ni uko ngo bafite ubukwe. Ibi ni ibi. Ni uko ni ukuduteranya. Iyo abantu bateranyije berekana na video harya zirateranya umuntu akazibona. Bambwire Sabrina, ubukwe video zigenda gute? Ubukwe bw'uyu munsi mbuvuyemo, n'ubishaka kujya ubukwe nari ratabi wirirwa. Oya, ntabwo ibintu wabibona. Niba ubishaka ugenda ukora ubukwe nari ratabi wirirwa unywa, ukora abasinzi musangira. Njyewe ariko ibyo ni byahise twamenyanye nagiye bikora. utakibikora wowe ubwawe ubu nkwereka amavideo yawe yo kuwa gatandatu. Ese wabikuye? Umva bye nta mwanya mfite wo kuvugana nawe. Koresha ihangane bibaho. Ntabwo ibi bintu byumvikana. Nanjye ndababaye. Oya, ntabwo ibi bintu byumvikana. Nanjye ndira Sabrina. Ntabwo ibi bintu Sorry. Oya, ndeka. Ni bande bari bazi ibi bintu? Ako sinese ugiye kwiyahura bibenye. Sabrina umva kubwira koresha Pole ihangane n'ubundi. Ndabasuje rero ndetse mbahaye ikaze hano kuri Shadow TV. Ngira ngo ni byinshi byakomeje kugenda bivugwa kuri uyu mukobwa wahuye n'uruva gusenya. Umukobwa wari witeguye gusezerana ku murenge ku munsi w'ejo washyize, ngira ngo hari kwa kane ari nabo munsi ngira ngo benshi bakunda gusezeraniraho, ariko umukobwa bikaza kurangira bitamugendekeye neza. Aha ni nyuma yaho rero uyu mukobwa benshi bakunze kwita ko akora umwuga w'uburaya cyangwa se yakoraga ibintu bitari byiza, by'umwihariko akaba yari yihuriye n'igisore bakaza gukundana, ndetse ibintu byamaze igihe kitagito cyane bakundana, ndetse umusore aza kwemerera uyu mukobwa ko bazabana. Nyuma yaho rero nibwo uyu mukobwa bari bakomeje kuvuga ko yatoraguye atunamye, by'umwihariko nk'uko bivugwa ko uyu musore bari bagiye gusezerana ari umusore ufite imitungo, ndetse akaba ari umusore wari uhagaze neza ku ikofi, nk'uko benshi bakunda kuvuga ko batemera abasore bari broke cyangwa se badafite amafaranga. Uyu mukobwa rero ku munsi wa kane ari nawo munsi umusore yari yaramusezeranyije ko bazasezeranaho ku murenge, umukobwa yabukereye avuga ati ndagiye rwose imitungo ndayitsindiye, ndetse ngiye kubaho neza, ubuzima bwanjye bugiye guhinduka. Niko kugera ku murenge arategereza, aravuga ati ibintu ni amahoro. Tibyibuze umusore ntago yari yitegura neza ngo ahagere, ariko ndabizi neza ko ari buze kuza. Benshi bagakomeza kumubwira bati utoraguye utunamye cyangwa se uguye ahashashe, nk'uko bikunda kuvugwa mu Kinyarwanda. Umukobwa rero yaje gutegereza, arategereza ndetse hashyira umwanya munini, abari gusezerana barasezerana, ndetse we mu gihe yaragitegereje umukunzi we abonye ataje, ababyeyi batangiye kurambirwa, bamwe batangiye gutaha, niko kwigira inama aravuga ati reka mpamagare umukunzi wanjye cyangwa se umugabo wanjye tugiye kubana, numve ikibazo yaba yagize. Umukobwa rero niko gukubitwa n'inkuba, umusore wari waramusezeranyije ko bazabana cyangwa se bapanze ko bazabana, amushwishuburiza cyangwa se amukuriye inzira ku murima, akamubwira ko atiteguye, akamubwira ko ibyo yabivumbuye ari ibintu mu by'ukuri byatumye abantu benshi, by'umwihariko abari baherekeje uyu mukobwa batungurwa. Baravuga bati se uyu mukobwa ni muntu ki? Uyu mukobwa ibyo bintu umusore yamenye byaba ari ibiki? Akaba ari nabyo tugiye kuvugaho, by'umwihariko tubyibandaho mu buryo burambuye. ngira ngo uyu mukobwa mwakomeje kugenda mubona amafoto ye ndetse n'amavideo yagiye acaracara ku mbuga nkoranyambaga bivuga ko yahamagaraga umusore bari bagiye gusezerana, gusa umusore akaza kumukurira inzira ku murima akamubwira ko atari buze kugera ku murenge nkuko bari babyemeje cyangwa se nkuko bari bapanze ko bari buze kuhahurira. Ibintu mu by'ukuri byatumye abantu nanone bagaruka kuri uyu mukobwa cyane.
mu by'ukuri rero umusore nk'uko byumvikanye, umusore yamubwiye ko bitari buze gukunda ko agera ku murenge, cyane ko yanamwibwiriye ko yamutahuye ibye yabimenye. Ibyo yavuze ko yamenye rero nta bindi, yavuze ko atari abizi neza cyangwa se atamenye neza ko uwo mukobwa yari indaya. Mu by'ukuri akaba nabyo byari byatumye uwo musore yanga kuza gusezerana n'umukobwa ku murenge. Gusa rero na nyuma yabwo byaje kugaragara, umukobwa ndetse n'umusore haje kugaragara ifoto yabo bifotozanyije, ibintu nanone byatumye abantu bacika ururondogoro bakavuga bati ese ko twari tuzi ko ubukwe bwabo bwarangiye cyangwa se butabashije gukunda, ati twaba tubona amafoto yandi umusore ndetse n'umugeni we bari kumwe, ati ni ibintu bimeze bite, ati byagenze gute, nanone akaba ari ibintu. Hanyuma rero nge icyo twakibaza, ese mu by'ukuri koko birakwiye ko abantu mujya gusezerana cyangwa se abantu mwifuza gushinga urugo mwajya mubeshyanya cyangwa se mwajya mwerekana uruhande rwiza, urundi ruhande rubi rwanyu mukaza kuruhisha, cyane ko akenshi bikunda kugaragara nko ku minsi ya nyuma y'ubukwe, ugasanga ubukwe ntabwo bugenze neza cyangwa se abantu barabanye nanone bahise batandukana kubera impamvu nyinshi zitandukanye, benshi bagiye mu rukundo bakagenda bazihishanya.